Thank you.
yabirengeri ekikuma mutera ekyomukulu amaze kubabwira kubanga nga bangiye kubasangiza ku buzima bwa mutagatifu yohani pawulo wa kabiri ndabivuga muri make buzima bwe ni bugari cyane bwagutse ariko ndabuvuga muri makeya papa yohani pawulo wa kabiri rero ntabwo yavutse yitwa gutyo ahubwo yavutse itariki ya 18 z'ukwa kane umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 20 ababyeyi be bamwita Karoli Josefu Voyitira Karoli Josefu Voyitira niryo zina ababyeyi bamuhaye akivuka isereno yo mu musirikari umubyeyi wakora imirimo isanzwe yo mu rugo abivuka rero afite imyaka 9 nyina baritaye umuvandimwe we babanaga ashyize imyaka 3 nyina apfuye nawe arapfa yabaye muri ubwo buzima rero butoroshye igihugu cyabo rero cyari kitorohewe n'ubukoroni bw'abarusiya kandi abarusiya ari abahakanamana urubyiruko rwinshi rwayobokaga inzira yo kurwanya abarusiya rukoresheje imbaraga amabuye imbunda ibintu byose ariko we ari muri diverisaboniyonzi atayinyura kugira ngo arwanye umuhakanamana ahitamo kujya kwiga imana bamwe tujora kurwanya umuhakanamana namenye amaraso ntawe mutaje ariko ugakoresha ijambo ry'imana uhamagara we kuko wavutse nubwo rero yinjira mu iseminari nkuru yigaga bigisha mu iseminari nkuru bo bafataga bari kwiga iby'iyobokamana barabicaga nuko yashoboye kwiga rero filozofiya yiga na teolojiya mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na 46 abaye padiri ashyize igihe gitoya imyaka 12 yonyine yabaye umwepiskopi wungirije umujyi wa Cracovia mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na 4 abashefu wa Cracovia noneho mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na 7 Paulo wa gatandatu amugira kardinali yamumenyeye Paulo wa gatandatu yamumenyeye mu nama nkuru ya kiliziya bita konsili vatikani cyangwa konsili ya vatikani ya kabiri yari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na 2 kugera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na 5 niho baboneye rero ubwenge bw'ubusabaniramana bwa Karoli Voyitira nuko rero papa aramushima amugira kardinali mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na 7 nuko rero mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi n'umunani ashyize umwaka imyaka 11 umwe yonyine ababaye papa kuba papa bye rero byagenze gute ntabwo byari byoroshye papa baramutora bagiye gutora mu bakaridinali bari bariho bahura ubu papa bahamagara abandi bakaridinali bari basigaye ngo nabo baze barebe ko watorerwa kuba papa yaza kuba nyuma rero umuhamagaro wo kuba papa umeze nk'uwandawuye wahamagawe nyuma ukabaye gutorerwa kuba umwami wa isirayeli kandi ari we mwana nyine basuzuguraga papa rero baratowe yavuze ijambo rikomeye akimara gutorwa isi yari ifite ubwoba bukomeye nk'iki gihe intambara y'ubutita ari ibice bibiri igice cy'abanyamerika n'igice cya soviyete byari ibyo bice bibiri bigize isi abantu ntibabonaga ubwoba bw'intambara ishobora kuvuga hagati y'ibyo bihugu bibiri n'ibihangange akimara gutungwa yaravuze ngo nimuhumure mwigire ubwoba yesu ni muzima nimuhumure mwigire ubwoba yesu ni muzima wigira ubwoba ayo ni amagambo abantu batazibagirwa ubuyobozi bwa yohani papa yohani pawulo wa kabiri yabaye rero papa yohani pawulo wa kabiri asimbuye umupapa wari uhamaze iminsi mirongo itatu yonyine amaze iminsi mirongo itatu ku papa arapfa azamusimbuye afata izina rya yohani papa yohani pawulo wa kabiri kubera uwo yari asimbuye yari yohani pawulo wa mbere aravuga ati ahamaze igihe gito reka izina yahisemo rikomeze
kashi kiosina ya Yohani Paulo wa kabiri yakoze ubutumwa butandukanye ubutumwa bwe yakoze mu myaka 26 yose yayoboye kiliziya imyaka 26 yose uko yitabye Imana tariki ya 21 ukwezi kwa kane muri 2025 yakoze ubutumwa butandukanye yahuye n'ibibazo bitandukanye kuko byumvikana ubutumwa buragora icya mbere abapapa bari bamenyerewe bari abataliyani hari hashize imyaka 55 nta mupapa uva mu kindi gihugu uretse ubutaliyani aba araje avuye mu gihugu cya Polonye abapapa i Roma kwakira ibyo bintu hari abo bitashoboye cyangwa kanya bagiye babyakira gahoro gahoro ubutumwa bwe rero buteye gute kugira ngo nyuranyure mu butumwa bwe urumva imyaka 26 ni myinshi yatowe mu mwaka w'igihumbi 1978 1979 atangira ubutumwa bwo kugenda amahanga yageze mu bihugu 104 yamamaza mu butumwa bw'inkuru nziza yamamaza amahoro ku isi hose yahanganye n'ibihugu bihakana Imana akoresheje ijambo ry'Imana muri ibyo bihugu bikaba byari bihagarariwe n'Uburusiya bw'abakomunisiti ku buryo kubera urwo rugamba yari arimo rwo kurwanya abahakana Imana byatumye bamukora umugambi wo kumwica nubwo tariki 13 z'ukwezi kwa gatanu 1981 baramurasa bamurasa i Roma bashatse umucanca umunsi kurasa baramurasa bari bategereje ko yapfuye ngo ntiyari yapfuye yavuye muri koma ari gushimira umubyeyi Bikira Mariya bari bafitanye umubano ukomeye baravuga ati Bikira Mariya yakinze akaboko naho ubundi nari mvuye Muhammad Abcha Ali niwe wari umuhitanye akaba yari mu gihugu cya Turukiya ariko yatumwe n'abasoviyete kwica Papa Yohani Paulo wa kabiri yahuye n'ibindi bibazo bitandukanye byo kumurwanya ariko navuga ngo kubw'ingabire y'Imana ubwo urukundo yakundaga Bikira Mariya yashoboye kugera navuga ku ntego ze yapfuye afite imyaka 84 ariko yakoze byinshi ubutumwa bwe rero ntabwo buhera ku bana ngiye kuvuga ubutumwa bwe bitemere mu byiciro by'abantu abana ubutumwa bwa Yohani Paulo wa kabiri buravuga bati abana ntibakave abana ntibabeho abana ntibitabweho umwana amubara kuva agisamwa na nyina kugeza igihe avukiye uwo ni umwana yarwanyije icyo bita gukura abinda ku buryo bwimaze kuko umwana ahera agisamwa kugeza igihe avukiye aba ari umwana yitaye ku rubyiruko yakoranye n'urubyiruko cyane yari afashe ubutumwa bw'urubyiruko ubutumwa bwihariye ku isi hose ku buryo yazengurutse isabune n'urubyiruko mu byo bise amahuriro y'urubyiruko cyangwa za forumu z'urubyiruko mpuzamahanga uve mu rubyiruko kugera ku bakuru k'umuryango Yohani Paulo wa kabiri yibukirwa ku muryango gusigasira umuryango urugo rw'umugabo umugore n'abana umuryango rugarijwe n'icyo gihe wari wugarijwe n'ibibazo byinshi gutana kwa hato na hato ashyigikira ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo Imana yafatanyije bakajya gitandukanye kubera ko umuryango wari wugarijwe n'ibintu bitandukanye byinshi yashyizeho amashuri yo kwiga ku muryango kumurikira umuryango kwiga ibibazo imiryango ihura na byo kugira ngo bibonerwe umuti ku buryo bwa gihanga niyo mpamvu hari amashuri y'umuryango muri Afurika naho arimo kandi yakunze kwitirirwa Yohani Paulo wa kabiri ubutumwa bwe rero kubize namwe buteye gute
ubutumwa kubize ntabwo mucyo yise fides et ratio n'uyu ni gitabo yanditse fides et ratio ni ukuvuga ukwemera n'iki n'ubumenyi hari abantu batekereza ko kugira ukwemera kwemera imana byaba ari ubujiji cyangwa se siyanse bakayigonganisha n'iby'imana bavuga ko umuntu wuzuye agomba kugendesha ayo makuru abiri ukuguru kumwe kukwemera n'ukundi kuguru kwa siyanse bikagendera hamwe uwo ni wo muntu uba wuzuye ibyo kandi yarabigaragaje mu nyandiko ze no mu buryo yabayeho mu bwana bwe ubundi yabayeho mu bunyeshuri ari umuhanzi yakinaga amateyatere akiri umusore uri ku ishuri akandika amateyatere akayakina akandika ibitabo akandika imivugo agerageza guhuza ubwenge n'ukwemera ni nabyo rero ashishikariza abize namwe n'abandi bose n'abashakashatsi ukwemera utabangamira ubumenyi utabangamira siyanse kandi ngo siyanse utabangamira ukwemera birajyana kandi ntibigongana muri iyo nzira igana imana birumvikana nka papa yaranzwe n'ubuzima bw'isengesho yakundaga gusenga cyane isengesho rya rozari mu bantu bari afitanye na bikira mariya watumye akunda isengesho rya rozari akarivuga amanywa nijoro uburyo mu mayibukiro ya rozari tumugesha ibyo twita amayibukiro y'urumuri yakundaga gushengerera yesu kirisitu mu isakaramentu ry'ukarisitiya kandi yakunze kwigisha no kwiragiza impuhwe z'imana iyo mukamana rishingiye ku mpuhwe z'imana yaryanditseho igitabo yise impuhwe z'imana kigaragaza ukuntu uko tubayeho uko tumeze byose tubikesha impuhwe z'imana muri urwo rwego rwo gusenga kandi yashyizeho ihuriro ry'amadini yose kugira ngo bajye bahurira hamwe basenge buri wese mu buryo bwo gusenga n'uyu munsi ayo mahuriro aracyabaho abera aho bita asize mu butariyani aho amadini yose ahurira ku itariki y'ubwumvikaneho agasenga agasabira isi mu rwego rwo gutanga inkunga no kubaka amahoro kuri iyi si n'amadini abyinjiyemo adahangana ariko kandi yuzuzanya papa Yohani Pawulo wa kabiri ni umupapa w'isi yose akaba n'umupapa w'igihugu cye navuga ngo twabigiraho gukunda igihugu yabaye papa igihugu cyabo gikandamijwe n'abarusiya ariko akora ku buryo bwose kigenga yakundaga igihugu cye yagisuye kenshi yagishyize mu rwego mpuzamahanga ntabwo cyari kizwi polonye ntabwo yari izwi yamenyekanye kubera Yohani Pawulo wa kabiri polonye yari inyuma mu iterambere yateye imbere kubera Yohani Pawulo wa kabiri yatwigisha rero gukunda igihugu kugiharanira kukirwanisha kandi akaba umupapa w'isi yose yaharanira ku isi yagira amahoro wavuze uti kugira ngo ubundi hari hashize imyaka igera kuri 70 n'ibirenga gusenga bibujijwe mu Burusiya yagize uruhare mu isenyuka ry'ubwo buhakanamana ibyo byarangijwe n'umuhuro wamuhuje na perezida Gorbachev wayoboraga Uburusiya RSS cyangwa igihugu cy'abasoviyete amahangano y'ishapure biba birarangiye agenda atangaza ko abantu bose mu gihugu cye noneho bashobora gusenga ibyo turabimugesha isenyuka y'urukuta rw'i Berlin mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 89 ni ukuvuga ubudage bwari buri mu bice bibiri igice kimwe gikurikiza amatwara y'abarusiya n'ikindi gikurikiza amatwara y'abanyamerika mu buryo bise kominisime na kapitalisime yagize uruhare kugira ngo igihugu cy'ubudage cyongere kibe igihugu kimwe bongere bumve abafunganyi bongere bumve ko ari bamwe ni urwo rukuta rurasenywa rwaba
tano kanyaga mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda yagiye kandi ajya muri Loni agatanga ibitekerezo bw'uko isi yabona amahoro nuko rero mu kuntu isi yamumenye hari n'ibihembo yagiye abona by'abaharaniye amahoro kuri iyi si yacu afite byinshi yatwigisha muri iyi minsi turimo muri iyi minsi turimo hari uburyo abantu batekereza gukemura ibibazo bakoresheje imbaraga z'umubiri bakoresheje imbunda cyangwa se ubundi buryo butaruka amahoro uyu munsi Yohani Pawulo wa kabiri aratwigisha ko ijambo ry'Imana rishobora kudufasha gukemura ibibazo bikomeye tutarwanishije imbunda tutarwanishije amacu tutarwanishije amabuye ahubwo turwanishije intwaro y'ijambo ry'Imana intambara hagati y'Abanyamerika n'abandi nitwa Abarusiya byaragarutse iyo turimo muri iki gihe baratwigisha ko umusanzu wacu ugenewe umusanzu w'isengesho umusanzu wo guharanira amahoro nta nabi mu by'ukuri imbaraga z'ineza ziva mu Mana nibwo butumwa Papa Yohani Pawulo wa kabiri aduha ubwo rero agipfa abantu baburiye inkota cyane cyane urubyiruko rurasakusaba ati umutagatifu akanya umutagatifu akanya umutagatifu akanya santo subito santo subito santo subito nibwo rero kiriziya itangiye urugendo rwo kureba ubuzima bwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane yashyizwe mu rwego rw'abatagatifu twavuga tuti rero umutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri umunyatabare wambaye ntibangihagije bifurije ibihe byiza bifurije kumurikirwa n'urugero rwa papa Yohani Pawulo wa kabiri